abantu barimo baribaza kwandikisha ubutaka hari umuntu ufite ibyangombwa by'ubutaka hari kwandikisha ubutaka muri Rwanda Revenue abantu barimo baribaza ufite ibyangombwa by'ubutaka hari aho bihuriye na Rwanda Revenue kwandikisha ubutaka ubundi bwo niki murakoze kwandikisha ubutaka ubundi ni igikorwa twatangiye muri gahunda rusange yo kwandika ubutaka mu mwaka w'2009 tukaba twaragikoze imyaka igera nko muri ine kuko twarangije kwandika ubutaka mu mwaka w'2013 icyo gihe rero ni gahunda ya rusange yo kwandika ubutaka mu buryo buri rusange aho abanyarwanda bose bashishikarizwaga kwandikisha ubutaka bwabo kugira ngo bagire ibyangombwa byanditse kuko mbere twatungaga ubutaka mu buryo bwa gakondo iyo gahunda rero irangiye muri 2013 twa muri iyo myaka nyine tunandika ubutaka twanatangaga ibyangombwa by'ubutaka hanyuma nyuma yaho ariko biza kugaragara yuko aho twari twafashe amafoto yose muziko twakoreshaga amafoto y'indege dusanga twari twafashe amafoto hose ntago hose hari ubutaka bwose abantu baje kuzuza amakuru ngo babone ibyangombwa by'ubutaka tukomeza rero kugenda dushishikariza abantu gukomeza kwandikisha ubutaka bwabo kugira ngo gahunda leta yari ifite yo kugira ngo buri munyarwanda wese atunge icyangombwa cy'ubutaka bwe kuko iyi gahunda yagize akamaro kanini cyane mu rwego rwo gukemura amakimbirane ashingiye ku butaka aho wasangaga mu nkiko mu gihugu imanza zo nyinshi cyane zishingiye ku makimbirane y'ubutaka ahandi ugasanga umunyarwanda cyangwa se n'umushoramari adashobora kwiteza imbere afite ubutaka bwe adashobora kubutangaho ingwate ibyo byose rero ni ibintu byakemuye ibibazo ndetse n'abashoramari ubona bashishikariye cyane kuza gushora imari yabo mu gihugu cyacu kuko ubutaka bw'u Rwanda bwanditse hari amakuru avuga ko nyine guhera ku itariki 30 umuntu uzaba utarandikisha ubutaka bwe uzahita bwandikwa kuri leta ubwo umuntu utabasha kwandikisha ubutaka biba byagenze gute ubundi ubwo twavuga yuko abantu batabashije kwandikisha ubutaka iyo dusesenguye neza akenshi hari igihe hari ababikora kubera yuko nyine batabona batabishyiramo imbaraga kuko iyo umuntu afite ubushake bwo gukora ikintu aragikora kuva muri iyo myaka yose umuntu yarashatse kwandikisha ubutaka bwe niyo yaba ahuye n'ibibazo akegera inzego zibishinzwe haba ku rwego rw'umurenge ku karere no ku rwego rw'intara tuhafite abakozi akagaragaza imbogamizi yafashwa akandikisha ubutaka bwe navuga rero ko harimo abantu batigeze babishyiramo imbaraga hakaba n'abandi rero usanga wenda baragize imbogamizi z'uko batuye kure y'ubutaka bwabo ugasanga nk'umuntu ashobora kuba atuye afite ubutaka mu cyaro tuvuge nk'irusizi n'urugero wenda bahanze nko mu gihugu cy'Iburayi atari yabona uko aza mu gihugu ngo yandikishe ubutaka bwe cyangwa se adafite umuntu w'umuvandimwe yakohereza procuration ngo amwandikishirize n'ibyo bibazo nabyo bigenda bigaragara hari na gahunda yo guhunga imisoro hari abantu bumvaga yuko niba wandikishije ubutaka batangira kugucaginga imisoro ugasanga rero hari abatabyihutira kandi ibyo ari byo byose ntago ari bwo buryo bwiza bakemuramo icyo kibazo hakaba rero n'abandi wenda ubutaka bwahozemo nk'amakimbirane ugasanga habuze ufata ya mbere kubwandikisha ko yakwaye amakimbirane arimo utwo tubazo twose tuba tugiye turimo none ubwo ko guhera ku itariki 31 ubwo butaka mugiye kubutwara bizagenda bite ariko turagira ngo abanyarwanda babyumve neza kuvuga ngo ubutaka tugiye kubwandika kuri leta ntabwo leta igiye gutwara ubutaka bwabo nta n'inyungu leta ifite yo gutwara ubutaka bw'abaturage ubundi sisiteme yacu dukoresha tubika amakuru y'ubutaka twita rayisi abenshi bamaze kuyimenya kuko inzego nyinshi dukorana nazo kuri iyi sisiteme dutanga amakuru y'ubutaka zaba Rwanda Revenue RDB amabanke sisiteme dushyiramo amakuru y'ubutaka Land Administration Information System ariyo twita rayisi abanyarwanda bamaze kwandikisha ubutaka tumaze kubaha ibyangombwa amakuru yose y'ubutaka bari muri iyo sisiteme umuntu rero utaraje gutanga amakuru ngo icyangombwa cye gisohoke muri sisiteme habanditsemo none info nubwo ko nta makuru arimo ubwo rero ikintu twabikoreye twaravuze ngo kugira ngo tugire sisiteme itagira information tukabona ni ikibazo turavuga reka dushishikariza abantu bose kwandikisha ubutaka bwabo abatazabishobora ubutaka tuzaba tubwanditse kuri leta by'agateganyo ntabwo ari ukuvuga ngo leta irabutwaye ngo igiye kugira ibikorwa ibikoreraho ngo igiye kugira ikindi ibukoresha kuko ntago ari ubwayo ijana ku ijana n'ubwo muturage ariko igihe cyose umuntu azagaragariza yuko ubutaka ari ubwe nta mananiza na makeya
Niba ibyo dusaba ubu ngubu kugira ngo umuntu azayandikishe ubutaka. Niba tugusaba kugenda kuzana icyemezo cy'umutungo mu murenge, tukagusaba kuzana fiche cadastrale y'ubutaka bwawe no kuvuga igishushanyo cy'ubutaka bwawe, no kuzana agapapuro barurijeho icyo gihe cyose uzabizanira ukabitwereka. Amakuru tuzahindura muri system. Ibyo birimo rero ndagira ngo bisobanuke neza hatagira abumva yuko nabonye ku mbuga nkoranyambaga haba kuri za Twitter haba kuri za Facebook abantu bumva ko leta itwaye ubutaka nta muntu leta itwaye ubutaka turagira ngo dutunganye sisteme yacu ariko tunashishikariza abantu ko byaba byiza bandikishije ariko igihe cyose na nyuma y'iri tariki haba mwaka utaha haba nyuma y'imyaka ibiri igihe cyose umuntu azagaragariza yuko ubutaka ari ubwazaza bwandikisha ariko twifuzaga yuko bikorwa rwose vuba bikarangira kuko guhora twongera iminsi usanga nubundi hari abataza kwandikisha ubutaka. Deje uvuze cyane cyane ku baturage bagiye babura umwanya wo kuza kwandikisha ubutaka bwabo abandi ugasangana cyarimo n'amakimbirane ariko se nko ku baturage wavuze ko wasomye no kuvuga nkoranyabaga turaza kuzijyaho mu kanya hari nk'abaturage bagiye batanga ubuhamya nakoze ibyo bansabye nazanye fiche cadastrale nazanye amafishe ko nishyuye kugira ngo mbone icyemezo nazanye imvano isitwari y'ubutaka bwanjye byose narabizanye ariko ku karere barandushya baracyansubizayo uwo nguwo azabona ubutabera bwe gute ese uyu muturage niwe ufite ikibazo akarere niko gafite ikibazo azarega akarere azaza kubareba bizagenda bite murakoze cyane ku kibazo cyiza nagira ngo nsobanure kuri icyo kintu kubera ko iyo umuturage avuze ngo yazanye ibyo asabwa byose banga kumwakira ntago wenda navuga ko atavugisha ukuri ariko tugomba kureba impande zombi kuko ubu twatangiye na gahunda yo kujya gukurikirana uko abakozi bakora hirya no hino haba mu mirenge no mu turere nanjye ubwanjye hari igihe nigira mu mirenge nkareba hari igihe ibintu baba bamusabye aburamo kimwe ariko we igihe yaziye gusaba serivisi akavuga yuko bamwimye serivisi ugasanga niba kuri form kuko biriya bintu biri biragaragara neza ni ibintu biri clear kuri form tugenda tugaragaza ibisabwa niba kwandikisha ubutaka bwa mbere dusaba fiche cadastrale tugasaba icyemezo cy'umutungo tugasaba agapapuro bandikishirijeho icyo gihe iyo umuntu atabizanye uko byuzuye akazanamo bibiri kimwe kibura kuko hari impamvu yabyo kugira ngo duhamye neza nyir'ubutaka iyo rero atakizanye bashobora kutamuha serivisi ukamubwira ati genduza niki ko natwe dusigaye tugenda tugenzura hirya no hino mu mirenge dusura igihe barimo gutanga serivisi kugira ngo turebe uburyo bakira abaturage rero aho ahenshi usanga ibibazo biba bihari hari igihe umuntu aba yarataye nka kariya agapapuro ako twitaga parasavia n'udupapuro parasavia batangaga twandikisha ubutaka kwandika ubutaka ugasanga rero yaragataye n'urugero akazana bya bindi bibiri nyine yamara kubizana we yatariki yabizaniye we atangira kuvuga yuko yasabye serivisi agatangira kubara iminsi kandi harimo ikintu aburamo icyo dushishikariza abaturage nuko bubahiriza ibintu biri kuri za form ziranyandiko nicyo twazishyiriyeho kugira ngo umuntu ajye amenya icyo asabwa ku gihe abishake agenda abishake namara kubibona abizane umuntu uzatanga ibisabwa byose biri kuri form ntiyakirwe turamushishikariza kwiyambaza ubuyobozi bwaba kumubitsa impapuro mpamo z'ubutaka w'ubutaka bwe buherereye kuko dufite amazone mu ntara zose n'umujyi wa Kigali dufite ibiro hano ku cyicaro gikuru tukagira ibiro i Musanze i Nyanza i Rwamagana ni Karongi icyo gihe rero nabona rwose batamwakira injuje ibisabwa azitabaza ababitsa impapuro mpamo z'ubutaka bamurenganure ikindi hari na nimero itishyurwa umuntu ashobora guhamagaraho y'ikigo nubwo akenshi muri iyi minsi iba iri busy cyane ariko yakomeza akagerageza ni 2142 akagaragaza yuko yatanze ibisabwa ariko akaba atakiriwe hari ugarutse ku bantu akenshi usanga hari nk'ikintu kiba abafite kituzuye kuri bya bintu mukeneye kugira ngo mubashe kumarura ubutaka ariko se mufite abantu basobanurira hari igice kinini dufite cy'abanyarwanda bizino nyandika kenshi usanga ziri mu cyongereza no mu gifaransa dufite abantu babasobanurira kugira ngo yumve ko ikibazo ari we abisobanukirwe avuga atera ikintu nabuze cyangwa aramubwira bati genduza niki nagerageje akaba yanakibagiwe ubundi ziriya nyandiko ziri mu kinyarwanda ntabwo twari kuzishyira mu cyongereza kubera ko abasaba serivisi mu gihugu cyacu ni abanyarwanda kandi abenshi ntabwo bazi indimi z'amahanga ziriya nyandiko rero ziri mu kinyarwanda ariko hari n'abo duhura nabo batazi gusoma niyo mpamvu hariya ku murenge nk'umukozi ushinzwe gutanga serivisi z'ubutaka cyangwa se haba ku mazone na hano ku cyicaro gikuru
iyo umuntu asobanuje baramusobanurira yatazi kwandika ariko ndagira ngo rwose mbamare impungenge ko ziri nyandiko zose ziri mu rurimi rw'ikinyarwanda kandi uyambaje umukozi utanga service akamusobanuza amubwira ibyo asabwa reka tunyarukire ku mbuga nkoranyambaga twanditseho ikibazo kugira ngo mutange ibitekerezo ariho nabagiye batanga ubuhamya Bonaventure watunyiriramo muri make biri kuri Facebook na Twitter nibyo nkuko bivuze kuri Twitter harabanditse ibitekerezo hari nkwito Jean Paul ntigurirwa ati imbogamizi duhura nazo nuko twatanze ibyo twasabwaga kugira ngo icyangombwa kibarurwe ariko tukaba tutarabona icyangombwa cy'ubutaka cya Burundi ni muri Huye niko yavuze ngo rekareka ngo icyo kigo cy'ubutaka kizisuzume rwose haraho umuntu abafite icyangombwa cya Burundi ubwo uwo muguze akakugora kuguha mitasyo ngo icyo gihe ho bizagenda bite nibibazo byinshi ariko nkuko wavuze kuzagaragaza ibyangombwa azabasha kongera kwandikwa ariko hano harabagaragaje ikibazo bagaragaza ko kubera icyorezo cya COVID mwari mukwiye kumongerera igihe bavuga ngo ntago mwagakwiye kwirengagiza ko hari icyorezo cya COVID cyabayemo kugira ngo babashe kuba bakongererwa igihe cyo kwandikisha ubwo butaka harundi wavuze witwa Munyanziza Edmond timaze igihe kingana n'umwaka nshaka icyangombwa cy'ubutaka ariko na nubu sindakibona baransirageza gusa uzi ku deposit ushaka ibyangombwa bitatu akaza kimwe bakakubwira ngo usubireyo ujye ya nge bamaze kunzengereza pe amafaranga yaranshiranye uyu numwe harundi Haro abandi bagiye bagaragaza ibazo bikomeye ati mwiriwe nuwitwa ni itegeka Theogene ati mwiriwe nge nahuye n'imbogamizi yuko ubutaka nabuze ihererekanya ry'ubutaka ryabwo guhera 2017 nirirwa niruka ku karere ariko na nubu banze kudufasha ngo ifoto y'indege ntabwo ihura niri ku gipapuro cy'ubutaka mwafasha mukaduha ubufasha nkagira ubutaka munyanditseho harundi wavuze witwa Rubanda Jean François ati muraho tige nahuye n'ikibazo cy'ishyamba afite banze kuri inyandikaho ngo ryegereye umupaka icyo kibazo tugifite turi benshi ni mu karere ka Gicumbi umurenge wa Kaniga akagari ka Gatoma abo ni bamwe mu bagiye bandika kuri Twitter ni ibibazo mushobora kuza kugenda mubireba ariko reka turebe na gato kuri Facebook wenda mbere yuko basubiza kuri Facebook ati bavuze ati tari bibazo byinshi mu butaka ati itwa Joseph nzirorera ati mwiriwe nge mfite ikibazo ndakeka ko ngihuriyeho n'abandi mu karere ka Bugesera ni gute metero ibi ni bya bindi by'imisoro menya bitareba ikigo cy'ubutaka ati imbogamizi zihari ni nyinshi umwaka wa 2020 wabayemo infabusa nabo bagakwiye kuwisimbuza uzaza kuko COVID yazambije ibintu byinshi intumwa za rubanda numva arizo zagafashe icyemezo kuri iyo ngingo kuko abaturage bahagarariwe ubwo arimo aribaza impamvu ari mwe mwafashe icyo cyemezo cy'uko ku itariki 30 ariho mugomba guhagarika ndetse no kuba ubutaka mugomba kuba mubyanditseho wari intumwa za rubanda zagakwiye kuba zibikora ati muraho neza none se ubwo koko murumva 30 kuboza atari vuba ubundi se leta irashaka ubutaka ngo ibukoreshe iki kandi abaturage tubukeneye ubwo ni cyakinzi wavuze ko ubutaka ntacyo mukeneye kubukoraho reka turebe undi ubuse ko ndi umusirikare nkaba yitwa Robert Buranga ati ubuse ko ndi umusirikare nkaba ndi mu kazi aho ntavuze iyo leta nifatira umutungo wanjye naguze mu kwa 10 uyu mwaka ibyangombwa nkaba ntarajya kubikura ku murenge ngo menyekanishe izabe ifashije iki gyewe nkuyikorera nanjye nikorera wenda wabusubije ibi ngibi mu gihe tukireba ibindi by'ingenzi bigaragara bitari mu byo mwamaze gusubiza Okay. Murakoze cyane muri ibibazo babajije numvise harimo ibibazo bya za mitation abantu bagorana gukorana za mitation numva icyo ngicyo wenda nta kidahuye cyane n'icyo kwandika ubutaka ubwo nuvuga ngo nundi tuyaduhana n'ibibazo nk'ibyo aho umuntu agurisha mugenzi we kwa kundi duhora dushishikariza abaturage kujya bakora ihererekanya ry'ubutaka bagahita bajya kwa noteri hari abagurisha rero ugasanga cyagihagurishije bahererekanya ibyangombwa hagati yabo gusa
baranishyuranye barangiza ugasanga wa undi wagurishije ko yako nta nyunga kibifitemo ashora no kubura kigendera wa undi waguza akabigiramo ikibazo niyo mpamvu twa tubwira umuntu ngo mbere yo kwishyura amafaranga yose ajya abanza ajye kwa noteri ku murenge rwose ba noteri barahari nubwo bavuga yuko batababona buri gihe ariko nkeka ko mu cyumweru hari iminsi baba baratanze rwose niba ugiye kugura ubutaka jya uhita ujya kwa noteri kugira ngo wirinde izo mbogamizi kuko uriya muntu mwaguze ashobora no kuva mu gihugu ukamubura ashobora no kwitaba Imana ashobora no kugira ibindi bibazo ugasanga biragoranye icyo kibazo rero cya za transfer cyangwa se cy'amahererekanya y'ubutaka aho abagurisha babura ugasanga baguze bahuye n'ibibazo ndumva natwe ikigo duhura nacyo abaturage barakitugaragariza ariko icyo tubashishikariza ni ukujya begera abanoteri kugira ngo babibafashemo ikibazo cyari umuntu wavuze ikibazo cy'abantu bafite ubutaka ku mipaka byajemo ibibazo icyo kibazo turakizi naho zakaniga muri gicumbi hari urabijyanisha n'abafite nigeze kubona abafite abaturiye na bibiyaga abafite ubutaka buturiye amazi okay ibyo rero byaba ibyo wenda iby'ibiyaga nibirukwa byo ariko kuby'imipaka n'ubwo ngo ni kibazo cyihariye cyabayeho kugenda abantu bakosora imbibi kugira ngo ubutaka bwaho ku mipaka bugende bumenyekana ubwa leta ubw'abaturage ibyo byose bisobanuke n'ibintu rero birimo gukorwa ku buryo abaturage numva ubutaka bwabo rwose ntaho buzajya kandi imbibi zabo zigenda zigaragazwa kuko ntago bari guhita bandikirwa hari hajemo icyo gikorwa cyo gukosora imbibi nibyo kubiyaga rero nabyo urumva za buffer zone n'ibindi naho n'ibintu bigomba bigenda bikosorwa umunsi ku wundi ku buryo rero ibyo bibazo biri rusange twese turabizi ikigo kirabizi kandi tugenda dufasha abaturage mu rwego rwa rusange kucyo bakomeza gusaba rero cyo kongererwa igihe najya mbabwira ko rwose tumaze kongera inshuro zigera nk'umuri ebyiri duhora dushishikariza abantu kuza kwandikisha ubutaka ariko wareba n'imibare ugasanga abumvise iyo gahunda n'ubundi ntago baraba benshi cyane kandi impungenge nakomeje kubamara nababwiye ko igihe cyose bazazira bakagaragaza yuko ubutaka ari ubwabo tuzabubandikaho ikindi nabamaraho impungenge n'uko ubwo butaka nta gikorwa cy'iterambere ikindi kizakorerwaho kubera yuko ubwo butaka nubwo muri system tubwanditse kuri leta ariko umuturage igihe cyose azazira tuzabuhabwa rero ubutaka butazagira igikorwa kindi bukorerwaho cyangwa se ngo bube bwahererekanywa mu bundi buryo numva nta mpungenge abaturage bari bakwiye kugira ku kibazo cy'umusirikare wabajije nacyo turacyumva rwose baba bafite akazi kenshi bari no mu butumwa bw'akazi hirya no hino mu gihugu cyangwa se no hanze nawe twamusubiriza rimwe n'abandi ko igihe cyose azagaragariza ko ubutaka ari ubwe tuzabumwandikaho ibindi bibazo bigaragara ni uko ngo igiciro gihenze cyane igiciro cyo kwandikisha ubutaka ngo birahenze nacyo mwagira icyo mukivugaho igiciro urebye ntago twavuga yuko igiciro cyo kwandikisha ubutaka ntago twavuga ko ari igiciro gihenze wenda hari igihe banabyitiranya n'ibyerekeranye n'ihererekanya ko nibyo akenshi abaturage bakunze kugaragaza kubahererekanya ubutaka ari amafaranga 30,000 bagaragaje ko ari menshi icyo kibazo kirimo kirakemuka kuko ni ikibazo kigomba gukemurwa n'amategeko kuko n'amafaranga ateganywa n'itegeko twarabibonye turabisuzuma dufatanyije n'izindi nzego zibishinzwe ku buryo amafaranga yihererekanya agiye kugabanyuka mu minsi iri imbere naho ibindi byo kwandikisha ubutaka ibisabwa ndumva ni hari fomu cyangwa se inyandiko igaragaza ibyo umuntu asabwa aho dutanga serivisi hose haba ku murenge ku karere ku biro by'umubitsi impapuro mpamo z'ubutaka izo fomu zirahari icyo umuturage asabwa ni ukuzana icyemezo cy'umutungo cyasinywe ku rwego rw'umurenge kuko umurenge niwo uba washatse amakuru vanye muri komite y'ubutaka ishinzwe kugaragaza ba nyiri ubutaka hanyuma ikindi we no gukoresha fiche cadastrale ibyo byose fiche cadastrale ndumva arizo bishyura kandi ntago bavuga ko ari amafaranga menshi yatuma umuntu atandikisha hanyuma bakazana n'agapapuro baba baratangiye barahawe mu gihe cyo kwandikisha ubutaka ako twita agaparasaveya udupapuro bagiye babaha bandikisha ubutaka numva ari ibyo ngibyo abaturage bagomba kuza bitwaje baje kwandikisha ubutaka watubwiye ko nyuma hari ubutaka umuntu azaza kubaguza buzaba bwanditswe kuri leta by'agateganyo niba ubona nyirabwo w'umuntu yujuje ibisabwa muzongera mubumubarureho ariko se nta mpande bizajyana nabyo bizaba biri muri igihe kingana gute oya nta mpande bizajyana nabyo ntago twaca umuntu amande ngo aje kwandikisha ubutaka bwe rwose nta mpande na make tuzabasaba nta n'igihe bizagira igihe cyose nyine umuntu azaza akagaragariza amakuru
ni uburenganzira bwe igihe cyose azaje akagaragariza igihamya ku butaka rwe tuzamwandikaho kugeza ubu mufite mu mukorana na gute n'abantu bo mu turere mwakira raporo zabo gute se mujya mwumva ibintu abaturage bababwira niba bajya babageraho murakoze utubajije ikibazo kiza cyane abantu bo mu turere kuko turakorana nibibaza abaturage batugaragariza niyo mpamvu umuntu adukunda gukora ibiganiro kenshi gashoboka haba ku maradiyo ku mateleviziyo radiyo z'abaturage hirya no hino mu gihugu ndetse na za Rand Week nuko wenda COVID yabaye imbogamizi ikomeye Rand Week zadukemuriraga ibibazo byinshi cyane haba mu rwego rwo gutanga serivisi zihuse haba no mu rwego rwo kwigisha abaturage uburyo bagomba kwandikisha ubutaka bwabo uburyo bagomba kwitwara iyo bakora amahererekanya y'ubutaka kugira ngo batazagira imbogamizi ibyo byose byaradufashaga Rand Week yaradufashaga ariko ntago bishoboka ariko ubu ngubu gahunda turimo muri iyi minsi nuko hirya no hino mu gihugu abaturage baratugaragariza yuko serivisi z'ubutaka zitihuta yuko hari hasi mu mirenge mu turere babasiragiza ibyo rero twatangiye gahunda yo gukorana na Minaroke cyane ku buryo ubu ngubu turimo kugenda dukorana inama kugira ngo tunafate n'ingamba y'uburyo ikigo gishinzwe ubutaka ndetse na Minaroke dukorana bya hafi kugira ngo tugenzure uburyo abakozi batanga serivisi hariya hasi kuko babarizwa muri Minaroke ariko kubera serivisi batanga umuturage wese yumva ko ari ikigo cy'ubutaka kibishinzwe kuko iyo bavuze ubutaka bumva ikigo ariko kubera ko ziriya serivisi zinatangwa hariya hasi mu rwego rwa decentralization turimo gukorana ku buryo ibi byerekeranye na za report cyangwa se kugaragaza amaraporo y'ibikorwa byakozwe tuzajya tubihana hagati yacu kugira ngo tumenye uko ibintu bikorwa hari ukuzajya dusura kenshi gashoboka hirya no hino hagaragara ibibazo no gushishikariza abaturage kugaragaza ibibazo bahura nabyo haba mu kutwandikira guhamagara nimero itishyurwa no kuba bagana ibi biro by'umubitsi impapuro mpamo z'ubutaka hirya no hino aho baherereye kugira ngo bagaragaze ibyo bibazo bafite izo ni gahunda twatangiye ubu kandi tubona bitangiye kugenda neza aho hirya no hino hagaragara ibibazo turi gufata ingamba zo kugenda tubikemura turi kugenda tugana ku musozo mbona niba hari ibindi bibazo bagiye bagaragaza bavuga ko hari ikibazo cya ruswa hakaba n'ikibazo cy'uko abakozi ari bakeya muri iki kigo cy'ubutaka bakivuza ko buri mukozi yajya ku kagari ibyo mwabivugaho iki murakoze ikibazo kugaragaza ko hari ikibazo cya ruswa kivugwa muri serivisi z'ubutaka tujya tucyumva ariko icyo mbwira abaturage ntago nahakanira abantu ko wenda batazisaba cyangwa se batarushya abantu kugira ngo bazibone rwose ruswa ni icyaha gihanirwa n'amategeko y'igihugu cyacu kandi icyaha kibi kimunga ubukungu bw'igihugu umuturage uzasabwa ruswa kugira ngo ahabwe serivisi azajya bigaragaza kuko ni uburenganzira bwe bwo kubona serivisi ikindi ku kibazo cy'abakozi bakeya twavuga ko ari ubushobozi buri rusange bw'igihugu ntabwo ari mu kigo cy'ubutaka gusa no mu zindi nzego ariko uko serivisi zigenda zisabwa n'uburyo tugaragaza ko akazi ari kenshi ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabwo babubona hari ibigenda bivugururwa uko ubushobozi bubonetse hari ibivugururwa n'uburyo bwo kongera abakozi ariko kuvuga aka kanya ngo mu kagari barajyanamo umukozi ushinzwe ubutaka ntago ibyo nahita mbihamya hano aka kanya kuko n'imirenge murabona ko dufite yo noteri umwe na udahagije ku baturage kuko aho maze gusura muri iyi minsi usanga nk'ejo bundi nari ndi ku murenge wa Nyamata aho noteri aba afite abantu kuva mu gitondo kugeza ninjoro nta nubwo no kubona umwanya wo kujya no kuri toilette hari biramugora cyane aho usanga umuntu aba afite abantu benshi cyane ari umwe ubundi bagakwiye nko kuba nka babiri cyangwa batatu ariko tugenda tunareba ubushobozi bw'igihugu ngo mu rwego rwa decentralization cyangwa se kujyana ubushobozi mu tugari aho ubushobozi buzabonekera numva ko icyo kintu kizatekerezwaho kubera ko nzi ko serivisi zitangwa mu gihugu cyacu nyinshi iz'ubutaka ziza ku isonga reka tugushimire ku mwanya mwaduhaye keretse nimba hari ikindi mushaka kongeraho murakoze cyane turabashimira kandi twizeza abaturage rwose ko impungenge bagiye bagaragaza tuzibamara kuko ntago ikintu nkomeza kongera kuvugaho nuko kumva yuko ubutaka ngo bugiye kuba ubwa leta rwose icyo tubasobanurira cyangwa se tunabamaraho impungenge turagira ngo tubabwire ko igihe cyose umuntu azagaragariza ko ubutaka ari ubwe tuzabumwandikaho ntago leta igiye kubutwara ntigiye kubugurisha ntigiye kubwubakaho cyangwa se ngo bukoreho ibindi bikorwa by'iterambere rwose dushishikariza abaturage ko igihe cyose azagaragaza ko ubutaka ari ubwe tuzabumwandikaho